abari mu Rwanda mubibone, abari mu mahanga mubibone, abari Gacuba mwese murebe, abari mu Gisani mwitegereze, magengu yose ni mubimenye we, uyu ni ndani muga w'inyamibwa, ayidata bo mwijoro turabasaruzi we, tabakure muri twe babone kugenda, bavuga Yesu cyane ko yadutunguye mukineze data, niba uko nshaka uko ushaka eri lama sabakitani, yego bivuge nawe eri lama sabakitani, agira amatara ubuki yavu mwaye musemburo na fantasme zozi ndi mwaye musemburo na fantasme zozi ndi mwaye musemburo na fantasme zozi ndimo numva ndaye bisabo bya bamwe pam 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 twi oya igisabo cyo ngo amavuta bayajemo habari imisoro rya hatari yego handwe he ya lagwe he imati pfunda ndeye kunzindaro numva bonera kunzindaro tubonekera kunzindaro noneho uri twabona cya kubidende tubonekera kunzindaro inzindaro yanjye iri iki amavuta yayo ariho yose urandigatira amavuta kubera cyo washatse yawe none inzindaro n'iki rero jewe nkunda abagabo ngo tumwaka kunda abagabo mbakunda mu buryo butandukanye no se mbakunda muri gahunda Jesu oya urakuze bihagije ntabwo ako sinakwanga abantu bahora iki suko se n'abagore turakunda n'abakobwa turakundana ahubwo cyane ngiye nikunda abagore bo gihugu aho kujya wonera imbere ngo terwa inyuma ariko ushatse ambere na manager wangu to yo ndirimbo nkundi ngo barambaje ngo ngabukuna nizo mwijuru cyane ngo zigihugu zo mwisi bati ntakabagere muri ano musozi no murwaye mwitoro yaratunaniye yari mu buryohe ni nangana umuduri niki atuzaniye umuduri gitari inyarwanda agiye kuducurangira agiye kudukorera ku mirya yego twicare twishimye neza sawa murakoze cyane karibu sana narageze ndabona we nditegereza ndareba koko sanga u Rwanda ruteye imbere mana we dutera mbere mana we dutera mbere mana we dutera mbere ryashyizweho na we dutera mbere wati busasamani wati buvoma abagabo ndabahakaniye cyane rwose nta myanda mfite Imana irareba ibyo muvuga byose iterambere gusabanya ni kurimo iterambere kwitana ni kurimo kujijisha ajya mu iterambere burya ntibirimo dore iterambere ibinyoma no guhimba wehe kubeshya kwangana we uhuguza no gusahura ibyo byose nta gaciro twabiyabakundwa iterambere ry'ubwicanyi nta gaciro twebwe twabiha kandi irareba ntigira hihishwa icyiza nabasabira mujya mugira urukundo rukundo rw'Imana rutagira umupaka murakoze cyane ubu rero ikiganiro cyacu rero turagikomeje murakoze cyane Esther indirimbo n'indirimbo nziza cyane uducurangire n'utundi turirimbo n'ibikunda abantu bishime cyane Imana n'urukundo Imana n'urukundo hakurya hakuno murombe we Imana n'urukundo ujye ugira kubabarira utarasabwa imbabazi Imana n'urukundo we ibibi wakorewe byose we ujye ubirengagiza jya wirengagiza ugira neza we Imana n'urukundo
mu Bubiligi, muri Canada, abadukikije mwese ni Burundi ni mu Rwanda. Uburundi n'u Rwanda burya tuvindimwe abakundwa, ariko ntimukaryane. Ayego wego amayeri n'uburyarya, n'agaciro twebwe twabiha Imana n'urukundo. Yemwe mwama TV mwe, mujya mugezaho abantu ubutumwa bwiza, hakurya hakuno murumve. Yego yewe Imana n'urukundo. Yego uruyange we. Yego uruyange we. Nukuri uruyange rw'urukundo koko. uruyange mu Banyarwanda we. Nukuri imbuto nziza gusa uruyange mu Rwanda we. nimwera imbuto. Wow. Yeah, Esther. Oui. Ubundi muri make wigeze ujya muri studio? N'umuduri. Studio nagiyemo niyo ni Rugendo TV. Nagiye muri Rugendo TV ariho naririmbiye yandirimbo no kuri yandirimbo yayindi naririmbiye ingabo z'igihugu. Yego. Ariko yaje kujyamo ibibazo iyo ndirimbo bajya kutera mu kigo kujya kurenganya abasirikare. Iri y'ingabo z'u Rwanda mbese yandirimbo urebye. Burya ngiye yende umupolisi n'umusirikare ninkera gutaba simba atarukanye bose n'abasirikare. Cyane. Rero yandirimbo yitwa Nkunda Ingabo nizi nutarayibonye. Bana kunyoba amagabo make kuzayishakisha ukayibona. Ariko numva ko ntago wayikiye buri agakene uzahiherereye. Yarasohotse muri studio donc ngewe noneho rero ubwo iyo ndirimbo yarasohotse. Yego. Indirimbo ikiri igihugu cyose bigera no mu bakristo iyo ndirimbo Nkunda Ingabo barambaje ngo ngabo kunanizo mu ijuru cyane ngo z'igihugu zo mu isi. Bati ntakabagere muri n'umusazi n'umurwayi mwitaba yaratunaniye. Yari mu buryohe. Nkunda Ingabo, Nkunda Ingabo, Nkunda Ingabo, Nkunda Ingabo. Nkunda abanyamakuru bakamamariza ibihihi bikamenyekana ku isi hose. Ndambiwe kudakunda Uwiteka Imana yampaye impano yo gukunda ingabo z'igihugu mwese ndabashuje mu izina rya Yesu. Kubakunda nabisonuye urukundo bakunda surwa mu mashuka, urukundo bakunda n'ubwigorogota, urukundo bakunda iyo muri ku mutekano twese twishimiye. Amen. Ubuzima ubayemo nyuma yo uvuye gusenga cyangwa se ukava mu gukora mu kubumba, nubuye buzima muri make ubayeho? Ubuzima mbayeho uko mbayeho nanjye birantanga simbizi n'Imana izi ukuntu mbayeho. Ukuntu mbayeho ngewe ndabwirirwa nkanaburara. Yego. Ukuntu mbayeho genda umuntu mu bandi mbona ndi karobwa. Yego. Nukubera ko nihanganira ko namenye Imana gusa ko njya nkibuka sinyibagirwa. Imana iri kumwe nanjye. Ndi umuntu mbese wakizwe hariya mbese bangize wanted nta n'icyane igize nkwana kimwe kuri iyi si. Yego. Nta cyana koze cyangira wanted. Nta cyana koze cyatuma nacibwa mu cyangwa ncibwe mu kabuga harakabatsinda. Yego. Nta cyana koze cyanca ahantu bita mu biringaga byashoye na Muhanga. Yego. Nta cyana koze cyanca i Rubavu. Icyana mfite no kuzamuka imisozi cyane mvuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Amen. Icyana mfite no bampamya nuko nanze gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Burya nudakora bibi. Yego. Nawe udafatika n'inkozi bibi. Oya. Bibiliya byemera. Ariko niba kana akora kibinge singikore icyo namukora no kumusengera gusa na kumutanga ntaga n'ibyanjye. Ntaga ari ibintu byiza. Imana ishimwe rero. Mbayeho rwose nabi kwesha n'icyaha ndo gutabarwa ndo kuringirwa. Mbayeho nabi urabona inzu ni ariko inzu ntiyamamaze. Iyo ntaga ari yanye ni kode. Ntago uramaze iby'abandi ndatwamaze ikigatiro ganitse mu kiganiro. Inzu nyema ari kode iyo mvuze nakubwiye ni kusuroto n'ubundi muri film cyo kuyamusohoke. Ntago ayo kwishyura iyi nzu ndi kwashyikira. Yego. Kandi uri muri priyave muri make abantu babyumve ko atari ibintu byoroshye. Nayibaye mu ahubwo ndi mu rupfu. Ndimo gupfa. Ushatse nanajyanye ku gihugu abantu bose kisi ngasezera ku isi. Shakirwa abanyica isa ku yindi. Mu gihe uri mu mwuka ubibona. Yego. Iyo uri munyamwuka uburora. Maze kutegurwa ngo baba ngo ndatwite mfite amada.
inda use inda nk'ireba ubwo karwene kanaramba naho twatwara no ngufitinde kanambe kanambe ibindi umuntu oya wikwerekana ibindi umuntu oya nta muntu uri ari umwana se bafata gutya oya nose urugo rwaraje ngo umugabo ninjya mwirukanye agira babyemeza umugabo aragiye uko wagiye inamwije abari mwijoro mu ntamba zimbo ijoro ryose abahari yego abahari afite abanteranye nabo afite abo yavuze ati muze nka kiriya mbega yagizanye itikyo kiriya abo ari nge nuriya kireko kirebesha yombi urabwo kiriya naga kirwanirira reba n'ibirenge byanjye wabona nabyo bimwe ndatambuka ngiye nirizima yego wanyisikyo nabo ahubwo buriya nzamutse ura musozi ndumirwa ntabwo nzi ko nawe uzamuka buriya ura musozi niwe ugenda ugatama ukagerageza abatsinda ukongera kuzamuka gusa physique se oya no kuri siporo ugenda roze yego nakinnye siporo nta mikino nta cyamukino gihugu yego aho kujya ngo imbere ngoterwa inyuma ariko ushatse wa mbere na manager wangu bera manager ujye unkandira kanye gutira no ndayibonye shawiri ute ugenda uyogura ndabigukundira cyane yego ndako nakoze parfire gakunda Brazil gakunda Samuel yego ntanzara yanyishe kanago bigize bavuga ngo yatumazeho ibintu umuntu uvuga ngo kanaka tumazeho ibintu ari umwihereye abona biturimbo bwadanje ariko rero ukeneye no kuzahurana na Sam Gakire mukongera mukaganira niba byakunda Sam Gakire njya yantumiye kana ngo ntago ari gupfa kujyayo nawe zageza noneho yego nawe zageza kandi ubundi yagaza byanye bisanga byagize abantu bijya barabidirana ndabibona kimwe niyo mu nkurimbe y'ingabo yego ikambira ingazo y'uko nazishyuza abantu baje kwishyuza zabakurikirane ni yabo bwite personnel bayiha abagore babo ati mudamu indi mutuyibahe rwose kabisa ma no ese ndirimbo baje kuyishyuza babishyize no commentaire y'abo magambo hagiyemo benshi cyo ngo niwe witwa Nkunda Ingabo Nkunda Ingabo witwa Esther yego Esther masegonda ni 079 13 karindwi yego kabiri 0 75 yego kwabonye masegonda wa musirikare we ufite urukundo wabuze kumbona kwabonye masegonda wowe uri mu mahanga kora kwa kundi unkandira akanyenyere ndimo ndere bagasomba ni imbere ko nazikina agateka mu buradisi urana nagasaba nkagasekuru uko nice gutya ejo niriwe ntyo ndaranyo ntari mu masengesho ndiryamya n'abana ndiryamya shikazi ati turiyakire nimiyakire nuko byagenze ati Imana yawe ntabwo yabigejeje neza uyu munsi ariko wendi munsi turajya Imana ibishima turasamara ubundi inzara yanjye ngere nkunda ka cyayi ariko nanyweye icyayi nacyo bashyize mu mugambo abarokwe tunywa icyayi abarokwe dukunda kwinywera ibintu bidasembuye n'ubundi mura nk'umwe musemburo na fantasme zazindimo Imana yahita ntikureba n'amaso yawe imisemburo sibiza ku muntu ukijijwe wamenye ijambo ry'Imana hamwe n'ibyo reka mburiye abantu basengera mu binyuma bireke sibyo se yego cyane bareke twirumure dusengerane udakunda mwene se wese n'umwicanyi dukundane ibatsinda mu dukunde rwose batsenye umuntu twaragowe ibatsinda mu dukunde yamwe batubwaga ibatsinda ibi namwe bantu bari mu rusengero batsinda mwisubiremo mwiyinire mwisuzume mureke dukundane bene data korari byiringiro korari sirikingi korari y'abagabo groupe y'abagabo navuga ngo yakamiritse ni kwari nkunda cyane groupe y'abagabo barabatse akunda abagabo buriye bwo kunda abagabo buriye rero nako nitubana nawe rindaya udakunze umugabo wakunda iki mugabo ko ntacyo kuko umugabo n'umutwe w'urugo umugabo n'umutwe w'itorero umugabo n'umwana mwiza cyane jewe nkunda abagabo ngo tumuka akunda abagabo mbakunda mu buryo butandukanye no se mbakunda muri gahunda Jesu oya urakuze bihagije ntabwo ako sinakwanga abantu bahora iki suko se n'abagore turakunda n'abakobwa turakundana ariko cyane cyane ngiye nikunda abagore bose igihugu ese ni ikihe kintu mu buzima busanzwe ukunda Esther mu buzima busanzwe ukunda gusenga ikintu wanga mu buzima ikintu nanga amahane nanga abantu bagira amahane batera amahane numva ngiye mbyanze mu buzima bwawe ngo ntabikora gihe no baratari byiza utongana umuntu akijijwe n'umwanda n'umwaka umubi kutongana umuntu akijijwe nyamuneka gutongana ukijijwe n'ibibi yego kuvuga ni magambo bajye bayatuvugisha ko cyo bakora batumenyera amavuta meretse kubona umuntu umuvuga butumwa reka ntume kwavuga butumwa Imana ngo kadeye inzindaro zanyu turimo kweka inzindaro araje kunzindaro ngo gubya gose nikatunabizi ku muntu utazi inzindaro ni iki inzindaro ndayisobanura yego umuvuga utumwe sabiti inzindaro ye kandi uruza afite igisabo uramenye ntuzi twaza ubwoko bwa mwakino gihugu utazubaka ku muyobozi w'igihugu nawe akeneye inzindaro kunzindaro Imana yakora ati ku gisabo cye Imana iti pfunda ndeye kunzindaro none mbabonera kunzindaro tubonekera ku nzindaro noneho uri twabonekera ku bidendezi tubonekeye ku nzindaro inzindaro yanjye iri iki amavuta yayo ariho yose urandigatira amavuta kubera icyo washatse yawe
none inzindaro ni iki rero? Inzindaro ni kakantu bashye ku gisabo ari mu gucunda noneho ukaza kumenya ko amavuta yabonetse. Okay. Akora ko amavuta yabonetseho. Yego. Hari abarokore badafite amavuta kandi uzi ngo ni pasiteri, uzi ngo ni mwarimu, uzi ngo ni umuvuga butumwa. Noneho rero bagashaka kugira ngo bambure abandi bifite amavuta yabo. Wowe ufite amavuta yawe yakomeza niyo tumatokorwa. Amavuta yo gukiza, amavuta yo kuremera abandi agakiza, amavuta yo guhesha abandi umugisha, amavuta imbaraga, amavuta yo gukiza uburwayi. Ubuhangandi gusa amavuta yakiza imiryango yanjye. Yego. Amavuta yakiza inshuti zanjye bagakira. Dusaba Imana amavuta bene data kandi ukaje ku kino kiganiro dusaba amavuta, mureke tujye dusaba amavuta, ubundi umukristo afite amavuta uzamumenya. Numva ndaye ibisabo bya bamwe. Pam twi. Oya. Igisabo cyo ngo amavuta bayajemo hawari imisoro rya hatari. Yego. Handle head. Ya, love head. Pastor ufite igisabo cyawe. Reka rero pasiteri twi bafite twizwi mubatse ku bwako bwanyu no reka ngubwira umukuru w'igihugu akagira amata n'ubucya mbabarire data n'ubwo tuyobora umubyeyi wacu ntabwo nubaka ntabwo nkubatse bitume natumura ku bantu ego wari mu mwuka kavamo ngo yanga ubwo perezida ari mwene wacu ngo yamubabarire mu mushyire hasi mu hogo dufatikanye gusenga mujya kumubeshya mujya kumurotaguza inzozi mbi ahubwo ni mu murambure biganza mu kwizera nawe yuzura umwuka wera avuga urundi rurimi rutari Icyongereza avuga izindi ndimi zitari Igifaransa n'igiswahili nawe ajya mu mwuka avuga za ndimi za masagonda ajya avuga zo mu ijuru ariko aba pastor muvuga ngo n'ubusazi uzi ukuntu asaze neza muri Yohana arabimbira neza Yesu yambwiye ngo afite Bezebulu ngo afite dayimoni ngo muramwumvira iki yaravuze sapakitani ngo numve ngo arasaze yaba igikombe kineze data niba uko nshaka uko ushaka eri lama sapakitani yego bivuge nawe eri lama sapakitani agira amata n'ubuki yavuze ngo mana ndeza kino gikombe uje burayo ubundi umuhe reka babwire bajya bavuga ngo dutegire ibitambaro ubundi umuheburayo arangwa no guhora hishuka ariko bya wabonaga Mose kwiragaza umutewe oya umuhebura namwe bagabo mujye burya ngo ndagwa w'Islam akubitamo ikintu bita ngo ni kireba mu mutwe nese Mose wamubonye hehe mfite ko namubona mfite ko njya aba yiteze igitambaro mfite ko njya ugupfuka umutwe ni ngombwa twe ntago turabiyo ngo turata imisatsi ariko abadamu ni babwirizwa gupfuka umusatsi naho twebwe abadamu twebwe umusatsi uraduhirimbye utambye wese ujya kujya gutamba ushatse wawucupa nta kijya gutwara wavuga kuramo na Yesu yajya gashyira mwenda gutya yarangiza akakuraho agiye gutamba kujya utagira burangaza abadamu ni imisatsi yacu nuko tuyirate ngo batefite twebwe turabakristo ntago turata imisatsi yego ngo umurimba wanyu mwebwe abakristo n'abakristo bamenye ijambo ry'Imana babakebwa babiyamagara babitoriwe ntago umusatsi ari icyaha ahubwo twebwe tutemerewe tabyemerewe kuboha imisatsi nabo tubyemerewe zameshana nafite mamarari babireke nagire irarye ry'umwumba ko bose koze kujya buke umwumba y'abakristo ntago waba wemeye muri ADPR ntago ura musatsi wemewe se kuzamura gutya wowe reka nkubwire ufite ko wihanye yego mfite ko nihanye mpinduye nkandi ingende ku bandi kubera iki nagere ko nahamagawe yego tugaruke ratana umwuka wo twagize amarari y'imyenda yo mwisi tugira amarari yo kusa n'abandi bagore bakshoza mukorogone n'amatiro n'ibindi niba ndi umudamu nkuze Imana ikavuga turakuze kuri ukuriye urubyiruko kugura urubyiruko neza yego kundisha abagore batabagabo babo tuzi cyo gukora dogo tubikore ni ryande cya Yesu voilà okay akarimbo kamwe konyine dusoze dutahe ko mu kanwa dukubitiraho gitari kambe 10 ndanye mbe 11 yego ayidata mu ijuru ariko tukira aho ngaho ndagira ngo mbanze suza umuntu uri hano mu kajagari yego ka Kanombe ariko mama Jesu no cyantekereza ubonye ukuntu ushonje shanga mama Jesu wabwiye Jesu bakaza konja kanekira gakoko ukiyagara ko wamenye kunsanga mu byondo waje mama Jesu wariza amarira menshi ukemera ukaza ukabwira papa Jesu ukabwira Jesu mugakora ku isafuriya mugakora ku bikoresho byose mukanzanira gakoko mukaza mukanga burira mukaza mukanyendero na nyina nyamibwa mukaza na nimero y'ufite ya telefone na nimero y'ufite nimero yanshize ari mu kajagari ni mama Jesu yongeza nekira gakoko na Jesu kandi abikora bimarira kwa kundi kwe no umukristo mwiza ngunda cyane ukunda kunyita nuko agiye kure yanjye ndamye yuko nabandi bari bugufashe kuko iyi video yasakara mu bantu ariko bangujugunye
aya ntabwo uri iryo zina ntabwo ryize uri umunyarwanda uri umunyarwandakazi umudamu uri muri Australia afite umuhungu uri Kanombe bamba uba Indera simbuga izina ryo mudamu wo muri Australia ni umudamu ukunda kunyambika muhamagare mu myenda myiza Derindi yasazi yarashaje nuko byashaje yego kandi kunana natwe napfuye kubera inzara iranyishe no kwihangana ariko hari ikimana iri bukore nzakubona uzanye agaceri hano nka saa muzaje gusingiza nawe nzaza rwose ayidata bo mwijoro turabasaruziwe tabakure muri twe babone kugenda bavuga Yesu cyane ko yadutunguye ariwe mwami wacu urokora bisi yaguhereye ubuntu utangira ubundi ibyo dufite byose bikomoka wari tanga umubiri wawe ingingo n'ubwenge ubona gutabara abo yapfiriye ayidata wa mwijuru turabasaruzi nahari kabuye turabasaruzi nahano ibatsinda turabasaruzi nahandi rwankuba burya turabasaruzi iki kiganiro kireba n'umusaruzi twemeze cyane rwose mucunguzi wato utuma nawe hose mubo yapfiriye iyo ndebesheje amaso yanjye sanga abantu bagiye kumva uruyange nababwiye ni igiti cyera imbuto kibanza kuyanga uruyange imirima mito mito igikura ineza yawe igikura murabeho ngiye kwera imbuto zikwiye abihanye Imana nibirebe izisubiraho ibyo yari igiye kudukorera bibi izabireka nimwera imbuto izo ngeso bizo mu rusengero zizabona abantu badakijijwe murebe kureba nyamwuka mwe abari mu Rwanda mubibone abari mu mahanga mubibone abari Gacuba mwese murebe abari mu Gisani mwitegereze magengu yose nimubimenyewe uyu ni mugabo w'inyamibwa hakurya hakuno murumbe we mugore w'inyamibwa muri sepesheri we sepesheri murumbe we 205 murumbe ndabashuje namwe twagiye abasirikare twagiye mu butumwa bwiza abasirikare bamenye ijambo muzura umwuka wera muharanira igihugu mujya mureba ibi mu bicyahe kandi mubwire bagenzi banyu ubutumwa ni mwebwe ruyange muri bawe uruyange mu baturanyi we uruyange igiti kigiye kwera kirayanga we reba umwe mu ruyange wabo reba avoka uruyange rwayo yemwe mwera imbuto nziza banyamakuru beza mwe ni mwera imbuto banyamakuru beza mwe ni mwera imbuto ni mwebwe ruyange murakoze cyane ese dusoze ngiye ijambo bwira abantu baguteza amatwi cyangwa banakureba hano asigaye tubasezereho mwakoze cyane kuntega amatwi nimero nayibahaye yego ni mu nkumbura murankandira akanyenyeri sha ubuzima mbayeho guteye agahinda yego ntagira uca kubane ngo babwiye ngo barabishye ngo bamwavuze ngo barakize banzure kuntu abaye baranutse ariko byo wajya ngo bangusemo inyundo ntacyo ndya ntacyo nkwanda bwirirwa nkaburara inzu ndimo ni code nkabura icyo nyiriha nugize ngo arashatse kundira andi ati sigo nukamurihire ariko mfite umubyeyi wanyitayeho aramvuganira uwo mubyeyi musaba imbabazi yo kabyara ntazitse imigisha yakoreye ntago namaze urugo rwe ahubwo tumwa n'undi muntu narabimenye nk'umukozi w'Imana umuntu ukurihira inzu burya ntago ari umwanzi wawe oya aragategura urugo rakashakira mbere ariko kuvuga ngo baramucukije nzakwiye hirya no hino ya ndege njye umuko ngiye kubasangira bose umugisha Imana irambitse isi umugisha gicubaho
yego umugisha w'igicucu ubaho. oya Rero abari baratokowe ngo narashatse ngo ndatwite arabamaga yahabutse ngiye kujya ngo tubiganire Imana namwe tibijya mu rugo rwe. Yemwe muvuga ngo sinkaze mu rugo iwanyu ko munyiruka ryo nge mwirukanye Yesu ntago nge mwirukanye. yes waganira na Esther ntago yakwishimira kuba yataha rwose. Murakoze cyane mwari kumwe na Israel ndetse na Esther umutumirwa wacu. Goodbye bye.